Abagore bareshya abagabo iyo bambaye imyenda itukura. Abagore bambaye ibara ritukura bifuzwa kurusha abambaye andi mabara nk'uko tubikesha abahanga mu ndwara zo mu mutwe bo muri kaminuza ya Rochester i New York n'abashakashatsi bo muri kaminuza ya Innsbruck. Nk'uko bitangazwa n'abashakashatsi, umugore wambaye ibara ritukura agaragarira kure ndetse akaba asa nk'ufite ubushobozi bwo kuba yaba yaha ibihe byiza umugabo igihe cyose abaye imibonano mpuzabitsina kurusha abambaye andi mabara. Ubu bushakashatsi bwakozwe ku bagabo 96 b'Abanyamerika n'abakomoka muri Autriche babishaka. Muri iki gikorwa, abagabo berekwaga amafoto ariho abagore bambaye imyenda itukura, iy'umweru cyangwa iy'icyatsi. Icyagaragariye abashakashatsi vuba ni uko abari bambaye umutuku bagaragazaga ubwuzu kurusha abari bambaye andi mabara. Nyuma mu kiganiro, abakozwe ubushakashatsi baje gusubiza ko abari bambaye umutuku bagaragaraga nk'abadashobora guhakana igihe cyose umugabo yashaka kuryamana nabo. Mu bijyanye no gukurura abagabo, ibara ritukura rikaba rimaze kogera cyane kuko rikunze gukoreshwa n'abagore bagira ngo abagabo bakunde babasange.